TikTok noneho iri gutanga amafaranga. Reka nze nkwereke uburyo iri gutangamo amafaranga. Tuze hano muri notification. Urabona hano muri notification, numara kujya hano muri notification, urabona ko hano bari kumbwira ngo njoininge video cyangwa se nkore video, hanyuma bampe amayero 500. Urabibona? Reka nze ninjiremo noneho neza nkwereke uburyo TikTok iri gutangamo amafaranga. Okay, noneho ugikanda kwa iriya notification ya mbere iriya baduhaye, urabibona hano. Reka nze mpakwereke neza. Hano bari kukubwira ngo views 5000 baraguha amayero 5. Amayero 5 ahwanye n'7000 by'amanyarwanda. Dore ngaha 7000. Urabibona hano kuri views 5000 bari kuguha amayero 5. Urabibona? Noneho hano haruguru gatoya urabona hano views 50,000 bari kuguha amayero.